Yes, ni amakuru akomeje kuvugisha abantu benshi cyane. Ni inkuru isohotse mu kanya gato gashize, aho isohotse ikaba ibabaje abantu benshi cyane bagiye batandukanye, by'umwihariko hariya mu gihugu cya Tanzania ndetse no muri Afurika no ku mugabane w'isi muri rusange, ibihugu bigiye bitandukanye. Iyi nkuru yari incamugongo ibabaje abantu benshi bagiye batandukanye. Abantu benshi cyangwa se ibitangazamakuru bikomeje kwibaza kuri iyi nkuru niba koko ari byo, cyangwa se niba iyi nkuru yaba ari ibihuha iri kuvugwa kuri uyu musore Diamond Platnumz. Uyu Diamond ni umuhanzi hariya mu gihugu cya Tanzania, akaba ari umuhanzi umwe mvuze ko ari uwa mbere hariya mu gihugu cya Tanzania sinaba mbeshye, ariko no muri Afurika yaza muri batatu ba mbere. Uyu mugabo arakomeye cyane mu ndirimbo yagiye akora zigiye zitandukanye zavugishije abantu benshi ku mugabane w'isi muri rusange. Uyu Diamond Platnumz, amakuru arikomeza gutangazwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, biravuga ko yaba yitabye Imana, yaba yaje gushiramo umwuka aho aguye hariya mu murwa mukuru wa Tanzania, mu bitaro bikuru by'igihugu arimo yari ari kuvurirwa. Ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bati: "Aya makuru si yo, aya makuru ni ibihuha, ntago turemeza niba koko uyu Diamond Platnumz yaba yitabye Imana." Gusa bari bafite amakuru ko yaba amaze iminsi mu bitaro ndetse akaba yararwaye n'indwara yoroheje, bivugwa ko yashobokaga gutaha aho yagaruraga agatege gake gake. Ariko inkuru isohotse ivuye hariya muri Tanzania, yaba amaze kwitaba Imana Diamond Platnumz. Yes, ese koko aya makuru yaba ariyo cyangwa aya makuru yaba ari ibihuha? Bana nanjye muri iki kiganiro rero umenye byinshi kuri uyu mugabo Diamond Platnumz biri gukomeza kumuvugwaho, niba koko aya makuru yaba ari impamo cyangwa yaba ari amakuru y'ibihuha. Njye mujye kubana muri iki kiganiro nk'ibisanzwe nitwa Pacifique. Wowe ugeze kuri channel bwa mbere, kanda kuri buto ya subscribe, ukore like, share ndetse na comment kugira ngo breaking news uzajye uzibona mu mbere, amakuru aba acicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ujye uyabona mu ba mbere. Nkuhaye ikaze rero. Yes, ibyacu ntibitinda, reka twikomereze turebere hamwe iby'uyu mugabo bikomeje kumuvugaho, Diamond Platnumz. Ese koko yaba yitabye Imana cyangwa ni amakuru y'ibihuha amwe yo kuri social media agenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye? Bavuga ko uyu mugabo Diamond Platnumz yaba amaze ukwezi kurenga cyangwa se ibyumweru bisaga 4 yariya muri Tanzania arwaye, cyangwa se ajya gufata imiti yivuza, amara icyumweru mu bitaro agataha, mu kindi agasubirayo akagenda afata imiti, dore ko bivuga ko yaba yari arwaye indwara y'umutima. Ariko bikimara kugarukaho ko yaba arwaye indwara y'umutima, abantu benshi bahise bakomoza ngo: "Ese kuki abahanzi bagiye batandukanye akenshi bagenda barwara indwara z'umutima, bagenda barwara izo ndwara akenshi akaba arizo zibica?" Babibangikanyije n'abakinnyi ba filime, ko nabo akenshi usanga bakunda kurwara indwara z'umutima, by'umwihariko ku bakinnyi ba filime bagiye batandukanye benshi. Abenshi tuzi bagiye bitaba Imana cyangwa se bataritaba Imana bafite uburwayi, akenshi uba usanga barwaye indwara y'umutima, kenshi ariyo iba yiganje ku bari abasitari bagiye batandukanye. Abantu bagiye bakomeza kugaruka kuri iyi nkuru, by'umwihariko abakunzi bo muri Tanzania cyangwa se umuryango we wo hafi muri Tanzania, we nta kintu urabitangazaho, usibye ko kuba Diamond yaba arwaye, kurwara ararwaye, ariko ntago baratangaza ko Diamond yaba yitabye Imana. Ayo ni amakuru rero ari gukomeza kugenda avuga kuri uyu mugabo Diamond Platnumz, aho nk'uko uri kubona muri screen yawe arwariye mu bitaro. Ibyo ni ibitaro aba arwayemo, icyumba cye cyihariye yari arimo arwariyemo, agenda afata ka cyayi gake gake, agafanta, agarura akabaraga. Abenshi rero bazi ko arabasha gutaha ameze neza cyane. Ntago biraba confirm ko uyu mugabo yaba yitabye Imana. Turagenda ducukumbura tumenya amakuru uko bukeye n'uko bwije, turaza kuyabagezaho mu biganiro byacu biraza gukurikira. Reka mbashime rero twabanye mu kiganiro, by'umwihariko ukaba wakanze kuri buto subscribe, like, share ndetse na comment. Mukomeze kugira ibihe byiza, Imana ibarinde. Ciao ciao.